nagisangije kandi nacyarutinjo nibyo gasongero kurwo warufitiye Joga sonjero kuro warufitiye Data wangu nzururu tamagamba vugwa Rusobanurwa Nibisingizo byiza bishobora Ni konziza ni zarovuga neza ukorori Nirushingira wahungu narugaburirwa buri munsi Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muherereye hose. Urunamahoro bye bibane namwe mwese none kugeza iteka ryose. Umucyo witangaza umurikira ubuzima bwawe bwose. Kuva ku musasi kugera ku bworo bw'ikirenge bube konsumo, ube umirwe burundu n'umucyo ukiza. Bawita umucyo w'ubugingo. Mani shimwe cyane mu gitabo cy'Abaroma igice cya gatanu igice cya munani umurongo wa gatandatu umutima wa kamera utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro iri ni ijambo rikomeye cyane tekereza iki niki cyuzuye mu isi yawe ni urupfu cyangwa na amahoro n'ubugingo Nurupfu akakanya usangiza abantu iki Niki abari mu isi yawe ubagaburira Niki bakubonamo Niki bahura nacyo Bahura n'amahoro n'ubugingo Bahura n'urukundo n'ibyishimo cyangwa bahura n'urupfu ruri kukuvamo Igihamya Chumurimo wa Yesu muzima bw'umuntu nuko Kristo Yesu ari we soko y'ubugingo azana ubugingo muri wowe tazana urupfu azana ubugingo n'amahoro so ushaka kuvuga ngo Kristo ndimo well si gihe wavuze ngo mwami Yesu ngo ngwino sugere uwo munsi akaba kurimo ntacyo no niba akurimo igihamya cy'uko akurimo ni ubugingo n'amahoro is peace at home in your heart amahoro yatashye imuhira mu mutima wawe glory mani shimwe cyane umutima wa kamera utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana iki ubugingo n'amahoro nagira ngo wumve imitekerereze ufite nigaragaza kuri ufite umutima wa kamere cyangwa umutima w'umwuka mu yandi magambo uri w'umubiri cyangwa uri w'umwuka imitekerereze n'umutima w'umubiri wa kamere n'ubwoko bw'intekerezo zibyara urupfu ntago bivuze ko ari uguhagarara k'umubiri wawe nko nabivuze cyangwa wagiye ikuzimu cyangwa iki kindi ahubwo nibyo bimenyetso bigaragara nibyo bitura muri ubwawe birakwica warangiza na ugasangiza abandi ibyo byakwisha nyamara ibyo ni ikinyuranyo kuko hano turi kuvuga ubugingo n'amahoro ariko ubwo bugingo n'amahoro nanone bw'umutima w'umwuka
bikaba atari ibintu azabona ahubwo n'ibyo acamo agendera mu munsi ku wundi. Mu gihe umuntu wese ugendera mu cyo yise umutima wa kamere w'urubyaro rupfu, ibindi bimenyetso bitandukanye harimo ubwo insecurity, kumva udatekanye, kumva nta kiri muri wowe emptiness, nta kiri imbere muri wowe, harimo ubusa, ushakisha iteka ryose kandi utabigeraho ikintu cyitwa ibyishimo happiness. Mu gihe igihe cy'ibitekerezo byuzuye by'umwuka bikuzuye, biba bikuyobora kuri experience y'ubuzima, amahoro n'iterambere. N'ubwoko bw'ubuzima bugaragazwa bugaragaramo umugisha wose w'Imana. Uzijyamo n'ushaka kuvuga ngo wahawe umugisha udatuye mu isi y'amahoro. Umva warahawe umugisha iyo utuye mu isi y'iki y'amahoro. Si iyo umwuka wera afashe akuzura ubuzima bw'umuntu, yuzuye soul y'umuntu, ame y'umuntu, ibintu byose by'ubumana nibyo bimukurura, kandi ibyo akururwa nabyo nawe nibyo akurura, bigira igisobanuro kandi nibyo yifuza gusa. Ibintu byose bitandukanye n'ubumana bihinduka nawe ibitamufitiye umumaro. Paulo yabyise ngo ibyarindamo yanjye nabitekeje nk'igihombo, kubwo aricyo yari yabonye muri Kristo Yesu, kubwo ubwiza butagira akagero yabonye muri Yesu Kristo. Kuri ibi ushobora kwisuzuma biroroshye. Ese ni ibihe bitekerezo bibyara ibyishimo, wowe icyo wita ibyishimo? Ese icyo wowe utekereza nk'ibyishimo bikuryohera we ni iki? Ushobora kumva ni ibitekerezo by'umubiri bibyara urupfu, ubwo icyo wowe wita ibyishimo ntabwo ari ubunezero n'ibyishimo n'amahoro bizanwa no kumenya ukuri. Mega kunyurwa kwacu twe tugukura he? Ntibushaka kubirebereye bese kunyurwa kwanjye kuva hehe, kuva mu biki? Ni ibintu n'ukuba mfite kino na kiriya, cyangwa hari ahandi navumbuye natawe hahindutse isoko yo kunyurwa kwanjye? Iyo usubije ibibazo nk'ibyo, umenya neza itandukanirizo rigaragara hagati y'iby'umubiri n'iby'umwuka, ukanareba neza aho ibitekerezo byawe bibogamiye. Erega kuba ufite imitekerereze y'umubiri ari byo utekereza gusa biyobora umuntu ku rupfu. Ni urupfu rwihishemo umubabaro, akaga, icyaha kuri we ntaho cyagiye hose. Indwara nimwo zibera, depression, ibintu byo kucika intege n'ubwihebe no kumva uri wenyine, kwigunga, inzangano, ubukene, ubwoba n'ibindi byinshi byose uzasanga maho nk'umusaruro w'icyitwa icyaha rya tegeko ry'umwuka w'ubugingo ritubatura. Niho ukuri iryo jambo rupfu. So ni nako uko ufite gutekereza k'umwuka, mu by'umwuka haza ubuzima bwuzuyemo n'amahoro. You see, muri ibi byombi icyo umuntu yabonamo ni iki, cyangwa yahitamo ni iki? Ni isi yuzuyemo ako kaga kose, kandi iyo nimvuga isi ni isi y'imbere muri wowe, ni isi yawe. Ibyo bintu ntago bikorera inyuma cyangwa ngo bigenderemo hariya, no, ni ibibanza bikaba bikuzuye. Nubona ukubaho inyuma, ntuzabishakira inyuma ngo utekereze ko ariho hari igisubizo. Buriya niko imbere wibereyeho. Ibyo wuzuye imbere nibyo ugenderamo inyuma. Ni nacyo gituma
ari ukwibeshya kubwira ngo urekeraho kugendera mu byo uri kugenderamo, ahubwo ni ukubwira ngo muri kitoroshi mu byuzuye intekerezo zawe, ni ibiki wemera, ni ibiki wizera, ni ibiki wafunguriye umutima wawe, ni ibiki wamaze kwemeza muri wowe, bikaba bikubereye nk'itegeko igenga kandi rikayobora ubuzima bwawe. Nyamara atubwiye ko hari amahoro n'ubugingo kandi bitazaba ahubwo biri kuba nona. Urumva arije abantu bavuga ngo barizera kugira ngo bahunge umuriro. Isi iyo naga ari motivation. Ibintu byo guhunga umuriro ntabwo ariyo ntego. Ndakugira ngo mwibutse nutekereza Imana utekereza urukundo. Kandi utekereza urukundo ntabwo bishatse kuvuga ngo urumva ngo ubwo Imana iyo urukundo nta kibazo n'umujyama na kibazo ifitanye nanjye ya. Iki Imana ishaka ko umirwa n'urukundo rwayo. Embraces love. Akira urukundo rwayo, imere urukundo rwayo rukukize, rukuvure. Ruvura ibikomere, ruvura ingorane zose zitandukanye, rwuzuza hatuzuye, ruraduhaza, rutubera umwambaro, ruratwuzuza. I mean rukuraho ubwo bwihebe, rugasiribanganya ubwo kumva nacyo ufite muri wowe uri empty. Nirwo rwuzura umuntu akashyika rwose. So kubw'ibyo ntabwo ari urukundo rusanzwe rwo gutekereza ah Imana irankunda biraho, Imana irankunda ibintu biraho. Oya, ni imbaraga. Urukundo ni energy z'Imana, ni imbaraga z'Imana ikoresha mu kutwuzuza no kudukiza. Izi ntabwo Imana erega ifite gahunda ngo zo kuguciraho iteka, ariko noneho ihugita guciraho iteka ishaka kugukiza. Hari igihe abantu bavuga ngo Imana ntabwo inciraho iteka ukagarukiraho. Yego, Imana ni gucira iteka, ariko noneho ishaka kugukiza. Kuko hari itandukanizo hagati yo kubita gucira iteka kubayeho nabi no kuba itagucira iteka ari kukaza muri urwo rukundo yagukunze rukakubera ibyo kurya n'ubuzima n'ubwoko bushya bw'imibereho ugenderamo. Ukishima ubu ndetse ukazishima by'iteka ryose. Uri kumva icyo kintu? So nicyo gituma aduhamagarira kuza kwemera urukundo rwe yadukunze akoresheje umwana wayo, uwakoresheje itegeko ry'umwuka w'ubugingo ngo atubature itegeko ry'icyaha n'urupfu. Uyu munsi wa none agashaka ko duturwamo n'amahoro ndetse n'iki n'ubugingo, ngo tukagira umutima w'umwuka. Imitima w'umwuka ni ukuvuga ngo ibyo umwuka yari arabiduhishurira, arabidusobanurira, tukabyumva tukabimenya, akaba ari byo bigenga intekerezo zacu, tukabaho mu buzima bwuzuye. Mu gihe undi agendera mutima wa kamere, abayeho nabi, insecurity n'ubugome bwo n'ibindi byose bikorera mu mutima wa kamere. Hari itandukanizo rero ry'ubwo buzima bwombi, right now, not in the future, we are talking about now. Turi kuvuga nonaha, ntabwo ari igihe kizaza. Urumva ari igihe iteka ryose dukunda kubisunika ahazaza. Ese wowe ubuzima bwuzuye amahoro nonaha n'ubugingo ntubukeneye? Ntukeneye ubuzima bubi buri satisfe bunyuzwe kandi rwose kugasongero ko kunyurwa? Ni nonaha. It is now. Ni nonaha. Ni ukura se ibyishimo byawe? Ni hehe uvoma ibyishimo byawe? Ntubona yuko uhora ubishakisha ntubibone? Ntubona yuko uhora ubyirukanga inyuma bigasoza n'ubundi utabibonye, kandi wamaze kwica umubiri wawe no kuwangiza? Ibyishimo byacu, hari indi soko y'ibyishimo. Dufite isoko y'ibyishimo inyura umuntu akanyurwa birenze ibikenewe. Imana ishimwe cyane. Aratubwiye ngo hari icyo yise umutima wa kamere utera urupfu, ariko habaho n'umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Nicyo ushaka wowe? Ushaka urupfu cyangwa ushaka ubugingo n'amahoro? Ushaka urupfu? Ushaka gukomereza kugendera mu rupfu cyangwa ushaka kugendera mu bugingo n'amahoro nona? Kandi biratureba twese. Ni igihamya cy'uko ufite umutima w'umwuka n'ukuri kugendera mu mahoro n'ubugingo. Kandi ndavuze ngo si mu rusengero cyangwa mwakoze igiterane cyangwa performance cyangwa wahembwe. Ndi kuvuga ni amahoro n'ubugingo iminsi yose n'ahantu hose. Imana ishimwe cyane. Shalom. Kwirakwiza ubutumwa bwiza hano hose.
ese yawe ni yuzura ubutumwa bwiza niko gakiza nicyo cyonyine Imana yakoresheje kugira ngo ikize isi yacu uri amaboko n'akanwa kayo bifatemo inshingano wagira uwuhinduza inkuru nziza ushaka gukiraho comment zawe ndetse uko ubidusangije turubakwa tugakomezwa kore subscribe kuri Church of Life Rwanda hose urumugisha. Data wangu nzururu utamagamba vugwa rusoba nugwa nibisingizo byiza bishobora guhinda inyandiko nziza Nizarovo